n'indabo baberetse raporo naberetse ahangaha bazamutse bageza no ku bitaro bya Rubavu bari muri kilometero imwe ebyiri za nyuma ngabo rero akaba turebe ese Declerc araza gushyiraho Declerc arashaka gusubizaho bamaze aho bakase bwa nyuma hasigaye kose rimwe cyane hasigaye dernier virage kugira ngo bagere hano ku murongo ng'abakinnyi babiri rero ni Kiriki se ahitamo kumuha etape kuko muhaye mayo jaune reka turebe cyangwa se bose bagiye guhatana ngabo rero Declerc ahitamo gukora sprint Derek bamaze kumuha amuhitamo kumuha etape agasigarana mayo jaune cyangwa se Kiriki ashaka kubaza ikiri inyuma reka turebe rero Declerc ahitamo gukurura reka njyewe ngerageza ukuntu ashaka kumenya wa kabiri kuko yamuhaye cyamaze kwa n'ababiri babyukira ngo ati reka dukorane bamaze gukata rero Declerc aha etape rero Declerc amubwira ati umaye mayo jaune bakora sprint ya nyuma reka turebe ananze no gukora sprint finish iyi niyo bita fair play mu mukino w'amagare Declerc atwara etape Declerc yegura amaboko amuhaye etape amubwira ati umpaye etape umpaye mayo jaune yitwa Mathis Declerc ni umusore wavutse ku itariki ya 23 ukwezi kwa mbere umwaka wa 2006 uyu ni umubirigi witabiriye ku nshuro ya mbere Tour du Rwanda akaba yegukanye etape ya Tour du Rwanda ya kane yagurutse mu karere ka Karongi ikaba isorejwe mu karere ka Rubavu kilometero 127 ndetse na metero 200 uyu niwe wegukanye etape ya kane ya Tour du Rwanda. Thank you Belgium Tour du Rwanda 2026 live kuri televiziyo Rwanda hafi yawe gahunda niye Kayishema mawi umubirigi wa mbere umubirigi wa kabiri umubirigi wa gatatu kayititaraje reka babwire ku kiyaga cya Kivu abirigi baragifashe bagishyira mu biganza byabo nikoga babaye beza cyane kayititabaye wa gatatu mu gihe cyo rero Kreti abaye umubirigi ababirigi babiri umudagi mwe n'abaturanyi aba bose n'abaturanyi kuko iyo uvuga thank you mu kibirigi uvuga thank you wavuga mu kidage akaba dankeni nawe bitandukaniye amasegonda 3 amasegonda 2 amasegonda 7 mayo jaune mayo jaune rero ikaba yambawe na Mathis Declerc uyu nguyu ni umudage yavutse tariki 12 z'ukwezi kwa gatanu umwaka wa 2002 afite indeshyo ya metero 1 santimetero 83 apima ibiro 63 dankeni kambere kuko ndakajya mu mwaka wa 2009 umudage yambaye mayo jaune reka turebe sprint ya nyuma abari bashakamo n'inzuza kuwa kane ibyo nabyo n'amafaranga ndabona NSN yakoze byose NSN bishimira ko umungu wabo yambaye mayo jaune ngabo rero twakira abakinnyi barimo abakinnyi ba NSN bakora sprint ya bafata dernier virage akinari y'amasore ikipe ya NSN anyukira igare ry'Amerika dernier virage ashaka umwanya yo gushaka soma anyukira igare NSN never say never navuga ngo yagize isiganwa ridasanzwe bazagira irindi riryoshye ku munsi w'ejo byukusenge Patrick nawe ahigukano reka nkubwiye ko tugifite irindi siganwa ritaraza mayo jaune ni beza kuko bari beza Rubavu Rusizi ariko ntibyakunda turacyafite bije muri kilometero zingahe bije muri kilometero za nyuma ubu turacyafite isiganwa tukina twakira abagiye basigara hagati umwe babiri batatu ngabo rero twakira umusore w'umudage wo muri Rembe ahanga ni cross rya nyuma riva ku bitaro ugafata ikorosi rya kabiri ugahita ikorosi rya gatatu kandi iburyo iminota imaze kuba 3 hagati ya mayo jaune ahubwo reka nkubwire ko ariko niba ari ikintu NSN ishatse ikintu cyitwa mayo jaune none ayifata mu buryo nta muntu bahanganye kayisha umukino w'igare ni je collectif gukinana utitaye umuntu aturuka iminota kuko byashobokaga Declerc iriya etape ayitwara ariko uburyo arekeye Mathis Declerc ni ibintu bisa neza cyane bazamuka baganiriye amubwira mu rurimi rwabo ati wowe nzamura nishakire mayo jaune ubundi amufata etape ni nako baje ko ushaka kubyanga erega uswe ariko ageze hano muri metero za nyuma ari imbere avaho hariya ni ukuvuga ngo habaye amasezerano yabereye hehe ibiganiro by'amahoro byabereye Rambo byashinyiwe byasibeye ibiganiro by'amahoro bya Rambo byemeje ko agatwara etape akamuha mayo jaune ikintu abantu babyumve neza
Kreti n'ufite ikintu gihenze jya mu mafaranga mu gitabo jya mu mafaranga ubabwira abantu igisobanuro cy'ibyo bintu ariko ubundi ukuntu nkunda amafaranga iminsi ishize navuga ku mafaranga byagenze bite tugira twakira abagiye basigara ndababwira ko ibi ni ibindi ibi ni isiganwa ry'amagare uru ni urukundo umuntu utwaye mayo jaune aba ari uwa mbere kuri classement general yegukana 3,600 by'amadolari ku munsi kuko iyo wambaye mayo jaune uwambaye mayo jaune utwaye mayo jaune ku munsi wa nyuma azatwara 3,600 utwaye etape ni 1,100 ariko Kreti afite 600 yuko abaye wa kabiri none n'umwanya wa gatatu se 600 nibo bawuje gratis gratis ni nawaje twara umwanya wa gatatu bivuze ngo ahisemo kuguheba ahebye amadolari 500 ahubwo aravuga ngo reka minge zasabure 3,600 ariko anasaburiye menshi kuko umwambaro w'umuhondo no mu muhanda no reka turebe rero abangaba nabo bakora sprint yegera ku mirongo 5 abangaba ni mu mayo jaune iyo twavuze ko yamaze kugenda aba bagomba kurwana iminota mayo jaune harimo iminota 5 ubu ngubu n'amasegonda reka turebe mu gishamo yize afata ari kurikirana muri no groupe mayo jaune aba nabo kugira misoni bafite bagomba gukora sprint hagati yabo reka turebe sprint bagiye gukora nibura turaka basket cross rya nyuma hari umukiri muto kimwe akora sprint n'umusore umukiri muto kipe ya Roto picnic akora sprint ashaka kura ko nibura muri cyo gikundikiza yakiyobora ndetse anabikora etape ya kane etape iryoshye kuko yari ifite imisozi irimo na kategori ya mbere ngo mayo jaune ahageze arasigwa iminota 5 n'amasegonda 48 yamaze kurangira rwose ubu umwambaro w'umuhondo wambawe na Mortis Kreti hanyuma rero ku rutonde rw'agateganyo rwa etape rusohotse ariko rw'agateganyo kugeza ubu umwanya wa mbere rero ukaba wicayeho umusore ukiri muto w'imyaka 20 ukomoka mu gihugu cy'Ubirigi Mathis de Klerk umwanya wa kabiri ukaba wasojeho Mortis Kreti urebe rwose uburyo bahageze mu bushuti kuko Kreti yahise amureka ajya ku ruhande nta bintu byo kujya muri duel ngo ajye muri sprint aramubwira ati petit frere hagera ubu wa mbere mu wa kabiri utware etape nambara umwambaro w'umuhondo Mortis Kreti rero ubu ni wambaye umwambaro w'umuhondo kuri etape ya kane ariko bikaba inyungu cyane kuri NSN uribuka ko NSN yari inshuro gatatu se bambaye abantu bareba neza umwe yagiye muri sprint undi arayihorera icyo yakoze igikorwa cyo kumucomeka cyo kumuga ngo amasezerano y'amahoro ya Rambo agomba kugirira Rubavu ese de Klerk yari afite impungenge ko ya oya ni ukuvuga ngo amasezerano icyo yaragamije ni ikirere icyo yaragamije kuvuga ngo mu by'ukuri nidusigana yewe wowe nkakurura wowe wicaye ndaza kunanirwa ninanirwa inyuma ba Curtis ndetse na Peloton baraza reka nkubwire rero reka dukorane icyo ndimo ndakubaza ubonye ko de Klerk bageze aha bakase muri izi metero za nyuma abaye nk'ushaka gukora sprint muri Bibiliya yaravuga ngo wizera umwana w'umuntu avumwe kwizera ko byakunze igihe cyo ariko Martis yari afite imbaraga nyinshi byanashobokaga nuze Kreti yegutsinda ngabo rero twakira aba bari monde Moza Eric ndetse n'uwiduhaye Mike na Rumuriza Aime basesegrano mu karere ka amonye umutwe Shadrack ni Tour du Rwanda ya mbere umusore w'Amagana ari gukina groupe ije race sprint Debara afata sprint Shadrack ishakira sprint Shadrack akora sprint aterekamo Orazo oya ni umusore ukiri muto Shadrack nawe ufite ugeze hano Tour du Rwanda ya mbere iminota 8 iyi etape ko yatwitse abantu ariko itimani ntaraza rero yaharwaje hano nabonye ubona bayimosha cya mu nzira yuko ari umuntu asigaye rero ni inkengero z'ikivu ikiyaga cya Kivu aha rero ni hamwe mu hakorerwa ubukerarugendo bwo koga ubukerarugendo bwo koga buba bwo koga mu Kivu kayake ni ku bwato ubwo iyo barimo baroga rero baba bakora iki nk'abantu baturuka hanze y'aka karere bakaza ku Kivu bakora icyo bari koga cyangwa ni kimwe mu bigize ubukerarugendo bwo mu karere ka Rubavu ngiyo
w'akarere ka Rubavu dushimire cyane Abraham niwe muntu wagiye adufatira amashusho yose ya drone, hanyuma kandi yafatikanya na Gabriel, bose nibo baduha amashusho ya drone. Izabayo nawe yaduhaye amashusho yo mu bice bitandukanye. Mu by'ukuri timu ngari yose idufasha kugira ngo tubone amashusho n'abantu credits zikomeye cyane. Gabriel kuri finish, Abraham mu muhanda. Nk'iyi ngiyi ni ya Gabriel mu muhanda. Abraham ubwiza bayo turamushyira he? Gabriel azayizamura igenda oya amasahani menshi wabonye sebeya isebe nuko yinjiramo, ariko igihugu gihita kivuga ati reka nkunigira aho ngaho. Rega ni duke ni aho bakundi bakubwira ngo ni nk'agatonyanga mu nyanja. Urumva kera umwana w'intama yarayobyaga mu kirura cyangwa ati wayatugezeho. Umwana w'ikirura, umwana w'intama hari ukuntu yagize gutya arayoba ahora n'ikirura. Tumubwira ati ntabwo ari njye ariko ngo cyaramubwiye umva ariko ikintu wahise ufata nari ngishakisha ndimaga. ubwo ukeneye kujyamo ibintu byinshi. Ko rero uwatwaye Jagen uyu ni uwa kabiri. Kuko Jagen ejo yambaye mayo jaune, uyu ni wari wabaye wa kabiri ku munsi w'ejo. Abantu bahiye. Iyi niyo Tour du Rwanda tujye tuvuga, iyi niyo Tour du Rwanda ibihanzwe amaso, Tour du Rwanda y'imisozi, hahandi mu ntambwe y'i Rubavu. uyu munsi akaba ni umusore ukiri muto cyane, uruhinja rwahita. Ibyo rero mu gihe twakira rero uyu muhungu watwaye etape, ndashaka kugira ngo afite imyaka 20 gusa, ndashaka kugira ngo Christian aze kumbariza niba koko ibiganiro by'amahoro byabereye muri Rambo, ari nako wenda bishoboka aza kuba areba amashusho kugira ngo turebe ibiganiro by'amahoro bye, ese koko ahisemo yuko amuha etape akamuha mayo jaune. Christian, umwanya ni uwawe. Such a beautiful win that you had today. How does it feel being the first one to